Nyegera wowe gatako natatse mu mutima wanjye, saro ryiza nambaye mu gituza cyanjye, isoko nsomaho nkashira inyota. Egera hino nkubwire, umukunzi wanjye, nkwifurije amahirwe n'imigisha. Amahirwe yawe azakomeze kwiyongera nk'ibiciro bya zahabu mu Rwanda. Imigisha yawe izakomeze kwiyongera nk'imihigo y'uturere. Akababaro kawe kazacike burundu nka nyakatsi mu Rwanda. Inzira yawe izabe nyabagendwa nk'igiki. Ndashima Imana ye yakumaye, n'ababarasha bakuntwaye. Iminsi ya mbere mibi, kandi njye sinabifata easy. Nyegera njyewe nawe twembi, nyegera njyewe nawe twembi, yeah. Nyegera njyewe nawe twembi, nyegera njyewe nawe twembi, yeah. Njyewe nawe twembi, yeah. Mukunzi wanjye tuza, nzagutetesha, nzagutonesha, uri igitego mu bari kuko nakwitoreye. Nzajya nkomeza nsenga nshimiye akumaye. Tuza baby, ufite uwo ukunda, kandi bavuga ko ufite uwo akunda aba afite byose. Nyita boss cyangwa unyite byose mu rukundo. Nzakuvana mu mbasa nkujyane darasa, nzakugurira udusha nkugishe ku gasha. Nshaka kubaho nka no stress mu rukundo. Trust me, twembi muri weekend turajya ku mazi. Ndashima Imana ye yakumaye, n'ababarasha bakuntwaye. Iminsi ya mbere mibi, kandi njye sinabifata easy. Nyegera njyewe nawe twembi, nyegera njyewe nawe twembi, yeah. Nyegera njyewe nawe twembi, nyegera njyewe nawe twembi, yeah. Njyewe nawe twembi, yeah. Nshima Imana yakumaye, n'ababarasha bakuntwaye. Iminsi ya mbere mibi, kandi njye sinabifata easy.